Kristo akuzwa abavandimwe ku itariki ya 17 na 12 z'ukwezi kwa 11 nduhimbaza mutagatifu Yozafati. Yozafati ni umwe mu batagatifu bahowe Imana cyangwa se bahowe ukwemera kubera ishyaka ryo kumaranira ubumwe bw'abemera. Yatangaje yavukiye mu muryango w'abortodoxe abakristo b'abortodoxe bimeke 580 none haza kuza guhinduka aba umukristo wa kiliziya muri Ukraine ubwo niho akomoka nyine yari yunzwe umwe na Roma noneho amaze kuba umwepiskopi atangira kumaranira ko abemera Kristo bagiraho bahuriza ngo cyane cyane bakemera ko Yesu yatoye intumwa 12 agafata umwe muri izo ntumwa akamugira umukuru wazo akaba ari Petero kandi agakomeza agaragaza ko muri uwo Petero agaragayera muri papa ko umwe bw'abakristo bagombye kujyana nuko abantu nyine bemera ko papa ariwe musimbura Petero akaba mbese nk'ugaragara muri iyi si nk'umuhuza wabemera Kristo bose. Mbaro nyine abatemeraga iyo mitekereze cyangwa iyo myumvire baje kumugira ishyari baramwica. Yishwe n'abakristo mu by'ukuri bandi batemeraga nkawe. Mu 323 noneho agirwa rero mutagatifu muri kiliziya gatolika twubaha cyane kandi dushimira Imana ko igumya gushyiraho abantu bashaka amahoro bahanira amahoro bifuza ko abantu babana bagatsinda ikitwa cyose amacakubiri. Amasomo rero duhimbaza kuri uyu munsi iryambere ni mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa 13 murongo hambereza ku murongo wa 9 zaburi ya 18 iratubwira ngo ijuru irasingiza cyangwa riratangaza ikuzo ry'Imana kuko ureba ijuru ubwabyo birahagije kugira ngo utangarire ikuzo ry'Imana. Ivanjili ni ya Luka umutwe wa 17:37-37 aho nyagasani zatubwira gukoresha ubushishozi muri ubu buzima. Ubwo bushishozi rero ni nabwo umuhanga mu by'ukuri atubwira muri uyu mutwe wa 13 tudaho cy'ubuhanga. Iyi ni umutwe ushimishije arasa nk'utubwira ati abantu barajijwa kandi hari ibitwazo bafite kuko ati birababaje kuba ushobora kubona ibyiza ntubone umwiza bikomokaho. Kandi koko ati abantu bagafata ibyaremwe bagafata izuba bagafata ukwezi bagafata ibiti bagafata ibyiza bisanzwe bakavuga bati buriya niyo mana bati bagatwarwa ni n'uburanga bw'ibyo babona bagahita bavuga bati buriya Imana niriye ko muri isi abantu hasenga ibigirwamana uko batangira. Turabizi ko mu madini ya mbere ukwezi izuba nyenyeri byabaga ari nk'ibigirwamana bakumva ko ari Imana nyine ubwo bibinze icyo ni Imana ariko bagafata n'umuntu mwiza karangara nk'umugore mwiza umukobwa mwiza abona uburyo asa akavuga ati uyu ngo agomba kuba ari yo Mana uburyo asa ntamu. Noneho uyu mwari tumuhanga aratubwira ati yari ati biteye isoni ubwiza bw'umuntu cyangwa se ubwiza bw'ibyaremwe n'Imana bagombye gutuma twibaza tugatekereza ariko se niba ibi bintu bimeze bityo niba uyu muntu ari mwiza gutya uwamuremye asati kuri ibi bigaragara biyakohereza kuba byose bikomokaho. Akatubwira ati niba ubonye umuntu w'umuhanga w'umunyabwenge aho kugira ngo utangayire ubwenge bwe ahubwo utangayire uwamuremye buti niba Imana ishobora kurema ibi byose ikabitondera kuri ubu buryo igaha n'umuntu nkatwe twese ubwenge bugeze ahangaha niba ngo ubwenge bw'Imana bungana buti. Mu by'ukuri ni ukuduhamagarira ubushishozi ubwenge bw'Imana bungana buti. Ati niba umuntu ubona umuntu ufite imbaraga ugatangara ntabwo ugomba kumugira ikigirwamana kuko nawe arapfa nkatwe twese ahubwo itekereza ku mbaraga z'Imana rurema yaremye ibintu byose. Uyu mwanditsi asa nk'ushaka kutubwira kuri uno munsi ati nyabune bakwiyita dore umuntu
wikwihambira ku muntu uwo yaba ari we wese, wikwihambira ku bintu ibyo ari byo byose, uko bishobora guhinduka. Umuntu ushobora gutangara umubiri we, ugatangara ubwiza buburanga n'ibiki byose, ariko iyo uburwayi n'urupfu byajemo urahita uvuga uti burya bwose nawe arapfa. Ariko hari udapfa, hari umuremyi uwo dukomarebye iyo byose. Akatubwira ati icyakora ntibakwiye no kugaba cyane, ati kubera ko wenda bagumye gushakashaka ibintu, gushakashaka ubwiza, ubuhanga n'uburanga n'iki, noneho batwarwa n'ubwiza bw'iby'isi ntibashobora kugera kuri. Aha ngaha niho umuntu yavuga ati nk'abantu bagombye kuba abantu bemera Imana cyane ni abashakashatsi, the scientific, abashakashatsi. Abantu bagombye kuba bemera Imana cyane bagombye kuba nk'abantu b'abartisti, abanyamuziki, abahanzi, abanyabukorikori, abanyabugeni, abaganga. Bagombye kuba bemera Imana cyane kuko ibitangaza barabi bakorerwa imbere babibona. Ariko birabaza kubonaho kugira ngo bibaze atese ibi byose bikomoka he, ahubwo bashobora guhita bagahagarira aho ngaho. Yavumbuye agize neza bakamuha amashyi akumuberaranye. Nijoro vuga ati ariko ubu bushakashatsi Imana yari yabihishe muri iyi si yaremye, kuba nshoboye kubivumbura n'uko Imana yifuje ko mbibona. Noneho ugashimira Imana ukajya kure ukavuga uti n'Imana ishobora guha umuntu kuvumbura umuti uyu n'uyu, igashobora guha umuganga ubuhanga n'ubushobozi bwo kugera no mu nda yemwe agakura nk'umwana. Ushobora kuvuga uti kuki aba bantu batemera Imana rurema kandi babona ko bafite uruhare mu buryo Imana ikora. Aho ngaho ni ikibazo umuntu ashobora kwibaza kubona abagombaga kwemera ajya kubona ukubona, ahubwo wenda n'abaje nk'abahakanyi benshi. Umwanditsi yatubwira ati nyabune niba ubonye ubwenge bwo gusesengura imibereho y'ibyaremwe, ni gute ubwenge ufite bwo gusesengura imibereho y'ibyaremwe butagufasha kureba kugera kure ngo urebe umugenga w'ibyaremwe byose? Noneho utangarire Imana, utangarire ubwenge bw'Imana, utangarire ubuhanga bw'Imana, utangarire ubuntu bw'Imana. Abantu beza nabo bashobora kubona ibyiza. Umuntu ufite nk'umutima urimo ibibazo n'ibyo abandi batangara ashobora kureba n'iyo cyo bimubwira. Ariko kuri uyu munsi ni ukuri ukora umwitozo wo kureba ibyiza, utangarira Imana yabiremye. Yo kureba beza haba ku mubiri, utangarira Imana, ushimira Imana yabaremye. Yo kureba beza haba ku mutima, ushimira Imana yabaremye. Yo kuri ubura amaso ureba ubushakashatsi ureba ibiri gukorwa byose, ushimira Imana yabiremye kubera ko iyo Mana niyo byose bikomoka. Noneho bitume nawe rero uzamuka ugende nyine urushaho kwegera Imana. Ubwo bushishozi rero tubwirizwa inabweza tubwira muri iyi vanjiri ko tugomba gukoresha ubushishozi tukavuga tutari ko nyamara iyo byiza byose bizahita. Mu gihe cya Nowa abantu batangarira kurya, kunywa, kwishimisha, abantu bameze neza, kugeza ubwo nabo bangwa yinjira mu bwato, abandi bo bakibera mu bintu byo gutangara. Uhuye cyane cyane n'iri somo rya mbere ry'uno munsi ni umugore wa Loti. Atangayira ibintu bari batunze, areba imisozi, areba amashyo, areba ibiki n'ibiki, noneho kugeza ubwo Imana ibabwira ati ntuhindukire, akaza guhinduka agahinduka inkingi y'umunyu. Bago bya bindi byose yari gutanga bati okay, ibintu byose bishobora gushira ariko Imana ntabwo izahita. Noneho niba bibaye umuyonga Imana izatugenera ibindi kandi Imana irabikora. Yango turabibona rwose cyako no kwintu byose ibintu byukubiswe hasa amazi arasenga ibikini byo kono bazamuye andi wenda hayi na anakomeye kuruta yarasanzwe. Uvuga ngo ibintu ni ibintu ikomeye, ahubwo no kuvuga ngo ni gute dushobora guha agaciro ubuzima bw'umuntu. Uyu mugore wa Loti rero yarangaye aho kugira ngo akoreshe ushishoza amenye ko ibyo ngibyo bihita, ahubwo nyine arabitangarira kugeza igihe abisanzwemo agahinduka inkingi y'umunyo.
ikibazo rero Yesu aragumya kutubwira ati namwe no mukore ushishoze ntabwo mukeneye ko mumenye umunsi n'isaha n'igihe oya icyo mukeneye kumenya nuko niba muri mu bushize mukamuri mu mana igihe n'ikigera amagingo igihe nzabasubira nagera ntabwo bizagutungura kuko yino uzaburi hehe uzaburi muri gyewe dushimire nyagasani imana izabutatibu nkabo zafati dushimire nyagasani imana ireme ibyiza ikabidushyira imbere ikadubika biduha dushimire nyagasani imana iduha gushishoza byose bishobora guhita bikarangira ariko ko umuremyi we wabiremye adutegereje mu ikuzo ry'ijuru hono ho kurangazwa n'ibihita ahubwo dushimire imana duteguye ko natwe uyu munsi wari wo wose yatusangira yasanga twiteguye kumwakira Imana ibaho umugisha.